Ndavuga nti rero byibuze konje nta guhamaga. Ornella. Niko. Hari igihe amanetoka yabo bari make cyangwa bitewe n'amasaha murimo muravuganira nawe aba yagiye mu kazi ugasanga wenda wowe ni kumanywa uri kumushaka boni nijoro wenda banaryamye ariko iyo bibonye aragusubiza none se wamushakiraga iki sasa ikintu namushakiraga urabona ibi bintu turimo birakomeye ibi bintu turimo birakomeye nibwo ubibonye kwaruko twe mwaturushije imbaraga njyenda mu Patrick tukabwa tuti ibintu mwabyihoreye ni urugamba rukomeye sinzi ko tuzanarutsinda ubure nawe urabibonye nawe w'umugabo wumvaga yuko ngo ni by'abagore ariko ndashaka kugira ngo ngarambe aze dukore ibishoboka byose nk'abantu bakuru dushake ukuntu bari abana babana hataza kigira umuntu w'umusoruza agahita nuriya mukobwa reka byaba bibi cyane kandi bari z'abana bo ngubu sinzi ukuntu basa n'abatagira imitwe nanjye buri munsi turavugana nkamubwira ariko rero reka turebe yari yambwiye ko ashobora kuzamara amezi atandatu ubu se muri ayo mezi atandatu uri kumbwira ngo ukwezi kumwe arabageza nibura muri uku kwezi kwarara aha ngaha tugafatira n'abariya bana rega abana b'abakobwa ntiwamenya imitwe yabo uko imeze wajya kumva undi muntu araje aramwirukankanya erega njyewe icyo ntinya ni ibyo bihango byanyu ni ibyo bihango ikibazo yagize ikintu gihinduka hariya ni kuri twese twashyira nta n'umwe wasigara n'abana bacu basigara
imiryango yose yakongoka se mbere niyo mpamvu ubona ndi umfana muri bishoboka byose kugira ngo ngarambaze dutegure kiriya kibazo tugikemure wenda dusasubireyo ariko kiriya kintu twagikora yere gaburiya nari nabibonye mbere nari nabibonye mbere nde buriya muhungu wawe buriya nawe ndamureba nkamureba nkabona nyine nuko nyine twahanye igihango nk'umuryango nta wundi nashyingira umukobwa wanjye ariko buriya uriya muhungu wawe nawe ndamureba nkabona njyewe ari kunshisha kandi ureba ntacyonsa pe nari nyine nk'umuntu mukuru we wabibonye nyine none se ugira ngo umuntu mukuru we arareba nyine ngo ijisho rya mukuru rirazinduka ntirijya gusura ariko nyine ni ukubyihanganira kubera cya gihango nyine twatangiye cyore kandi mugoroba turaza kongera tuvugane nongere ngira ikintu namubwira amubwira atangira ategura urugendo urabona iyo ari yo mahanga ntago umubwira ngo ngwina ko kanya bihite biba nawe buri yaratangira rurebe areba amatariki ashobora kuziraho nimba ashobora kuza mbere cyangwa nimba ashobora kuza muri ayo ngayo nyine dukomeze turwane urwo rugamba igihe hazazira ibintu wenda bizajye mu buryo cyangwa byange ubwo niteguye nyine ibyiza none se erega byose urabitegura oya ndashaka kugira ngo rwose aze turangize kiriya kibazo rega biriya bintu mfite impungenge yawe biriya bintu birantera impungenge cyane sugira ngo ndasinzira nanjye iyo nicaye mbitekerejeho gusa no kurya birananira nanjye ariko uzi imiryango gushira igakongoka ntihagire n'umusiga kubera ibintu by'amafuti nka biriya rero nanjye nari mfite akandi kagahunda nagombaga kugira ngo ngemo reka ngende ubwo ndaza kubimubwira nimugoroba tugire icyo twumvikanaho nawe ategura urwo rugendo rwe twumve kandi ndanamubwira ko namwandikiye nawe buriya ashobora kugusubiza hanyuma rero ubwo ngubwo ibindi bizasubunze ngize amahirwe we akaza kumvugisha byaba byiza cyane ndamubwira aze kukuvugisha rero ngaho mpuye mwiriwe kandi usubirize mama Patrick umubwire uti nageze hano sinamubona nakuranguje z'uko bamfashe z'uko Patrick yamfashe ndigoberana na design ushatse kumbwira ko Patrick iyo gufatanya na design babarira yaramfashe none wajya yari yasinze ubwo mama wenyine bari baje kudusura n'umuhungu we na papa we umuhungu nawe sinzi design sinzi ibyamufashe araturumbuka araza atambwiye turi hano ku meza nse kuzamubyara barakomanze mama atijya kureba umuntu ukomanze atagenda urabizi uriya muhungu iyo mubonye mana yanjye wagiye yaranduze mpita numva nshaka kumuhobera arahumura noneho ubuzima bwanjye mpita numva acitse intege ndagenda madasamye ndahobera ntago natinzeho iminota myinshi umuhungu muzima Patrick aza adukurikiye niba bagenda baramubwiye ati yatinze genda umuzane aza adukurikiye bro yasanze tukiri hariya tukiri guhoberana turi gusomana yarasakuje umutima wari umvuyemo yaje anshi batuzanye icyaza hano yanamitse ibiryo imbere ya mama we mama we areba anjomba foke mu kanwa none naravuze umunsi yamfatiye umugabo azamwica si ubwo urasika urumva bisekeje nuko nyine ntumfate nabi ariko nubwo Patrick yifata nabi Patrick aragukunda pe wowe uriya ari umugabo wawe yakugeza gutya umusekera mpande urimo uragutimbura uzanyica uzanyica guhora musekera gusa nyine eshuma ndakumva urundi ruhande ndakumva rege uko biri desire ni umuhungu uri smart kurusha Patrick azi gukora ntabwo ari mbura mukuru nka ruriya runtu ndamukunda none iyo mugeze imbere mpita mba mpfuye yego ok gusa nyine sho nanjye ku ruhande rwanjye pe nzishima mbonye ubanye na desire umunsi ntabwo uzagera uzagera kipaco uzagera wigira umunebwe ushobora kuza kubyihutisha ndamukunda niyo murebye mpita numva njye gufeti don't worry baby ntabwo ari ibintu birukanse ni ibintu bizasiba wowe kandi already ndabona yari amaze kugufatisha nta bindi bisigaye nyine kuko nawe wagutakayemo yari ameze nk'uwose wabyukaga ndarira every day ndarira agahinda ni kenshi
sinzu wona ndavuga ndiyo zivuze konje nta guhamaga urunera ko churukundo na ujitatira ngwarokoke chiramugaruka nababyeyi babikoze inyana yimbwa twe twisanga tinyuka ikaza guhobera Ornella après si wabo ubwo yaravuye non c'est impossible ariko nkeneye kumumenya kandi byimbitse nkamenya icyo akora nkamenya aho ataha n'uwo ari we anyway munsi namumenye azamenya njyewe Patrick uwo ndi we nzamugirira nabi ku buryo azamara igihe cyose yicuza bantwara umugore kareka sinabyemera never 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 eh akavumbi ki Kigali walahi ati no gusubira mu ntara naka bani karamima ngiye kukubaza ikintu urambira ngize ukuri kandi numbeshye nuko uzakohereza iwanyu hano guhaye n'itike ntabwo umubeshye aho uri buze kumbeshya oya ok ngaho mbwira Ornella nta wundi muhungu ugeze kumureba Ornella yego ndavuze ngo mbwira wireba hasi ntabwo aribyo nkubwiye ngo urebe hasi mbwira nyine njya mubona umuhungu w'igikara umeze gute muremure w'igikara yani igikara koko njya mubona ajyaza nyine agakomanga yego uwo tujye kumukingurira iyi nyine kubera ko mba nanga ko ari umushyitsi wenda wanyu nabangamira nkahita mufungurira akaza akaza nko mu masanga he akunda kuza nko mu masaha kumi gutyo saa kumi n'imwe hahandi nyine mu mutarava mu kazi nibwo akunda kuza umva rero amategeko n'amabwiriza agiye gukurikizwa hano muri runo rugo uzongera kumukingurira nakubwiye ngo nkabimenye ko wamukinguriye nzakwirukana nijoro hano muri iyi Kigali urabona nta hantu warara uri mushyashya inaha wanyumvise ndakumva ikindi kandi nzayakurura nyace ntuzi ko nzayakurekeraho uzagenda nanayakuruye nayaciye noneho unyumva rero niyo ngera akaza agakomanga uzamubwira uti subira iyo uvuye yongera akomanga umubwira uti nakubwiye ngo subira iyo uvuye niyo ngera bwa gatatu umubwira uti ndahita afata amazi ashyushye ndayakumenaho hano ku muryango nzabimubwire mfunzeho cyangwa afunguye uzabimubwiye wafunze kuko ashobora kwinjira akagukubita wabyumvise ahita agenda wenyine gifite n'amatuza ntabwo nzayifunga ariko se wenyine ntambaraga ugira urira iki mu gitondo mu bikombe bingahe by'igikoma bingahe makajagi kamwe umujagi yose hano hari uguhinga nabyo uretse mu kajya byo ndabigarukaho nyuma ndakubwiye ngo uzabukemura uzajya ukingurira wenyine ni Patrick wenyine so muzi Patrick zirumva namuyoberwa yes na wa muryango ugeze hano ehe ndabemera cyane ntabwo nabaye ariko abandi bose no
noneho ikindi re tugaruke noneho kuri cyatindi cyambere bavuze injage yose injage yose naguhinga hano wanyumvise wowe ntaguhinga uzajya unywa gakombe kamwe kabagahagisha ibyo kurya biba byasagutse ku meza ntaguhirya nabyo ntagongera ukarya saa sita ndarya ibyasagutse saa sita ntagongera kubirya saa cyenda na nijoro ntagurya hanyuma se wicariye umwobo cyangwa wicariye iki ngo tubimenye menye yuko haje Dani hakaza n'undi muntu ufite n'undi mwobo uzajya upakiramo upakiramo itonde hano ni muri Kigali wabyumvise ndakumva yes ngo komeza imirimo yawe ariko umurenga kuri iryo tegeko ngo nawe urabizi kwifuriza ibyiza kandi nange nuko none se urabona kwa papa wawe yaraguhitiyemo muri uriya muryango urabona yaribeshye urabona yarakwifurizaga ibintu bibi ibibi kubera ko bashakaye ko nkunda umuntu njye nakunda nibibi kubera ko ushaka ko mbana n'umuntu nakunda mbese umva baraguhitiyemo nabi none se uriya ukunda turamuzi turamuzi tumaranye igihe mumaranye igihe ubwo iyo uvuze ngo mumaranye igihe ni ukuvuga ngo mumaranye igihe kingana iki tugiye kumarana umwaka umwaka Patrick mumara imyaka ingahe si ukuba muto bwanyu yego umutima ujya ahantu ushaka toto ok ibyo ndabyumva ufite uburenganzira bwo kumva ushaka ariko nanone burya ushobora no kwibeshya ukunyumva njyewe uriya musore uriya twagusanganaga nawe hariya nakurikiranye ibye ndarondera mpaka ngeze ahantu aba ibyo ntashobora kumenya n'umuryango kuko sinzi abaturuka noneho ikirenze ibyo kurusha ikindi ntacyo byaba binatwaye byiba yajyaga kugira n'akazi gafatika hari akantu k'akaduku ntazi ukuntu kameze acururizamo udutelefoni natwo twa second hand ikibazo erega ibintu ntibishaka ndetse nk'uko twazabishaka urunera umva ibyo so wanyakubwira wanyumvise iri tavuga rumwe wenda njyewe najya nkubwira ukajya kuvuga mama ibi n'ibi si nguwo ntabwo ari umuntu ukuze inama ze urumva utazemera mama urunera none ikirenze kurusha ikindi ni uko mu minsi ishize yarafunguwe ndetse ngo ndagutekereza ndakubwira ibyo numvishije kandi nabwo n'umuntu ubizi neza nabyo nidushaka source tuzayibona si byo barimo baramubeshyira ntabwo ibyo simbizi ntabwo nari mpari uretse nange sinabwe ko namufashe si byo
none kiza kindi ikirenze kurusha iki ibindi ngo bamufatanye telefone zirenga 10 zinyibano icyo ni cyo numbishije none reka nkubwire gutuka abana ibindi hari ikintu wigeze wumva ina nka papa wawe ashobora ko yarakoze ari umusore hari ikintu wigeze kubona wenda akubwira ngo mama yakoze ari umusore eh ari umukobwa hanyuma nihe mama ushaka gusebesha umuryango wacu ariko nukuri n'abantu bari kumubeshyera mama oya oya kukinyi batambeshyera kuki batabeshyera so wanyu hanyuma kubera iki batabeshyera nabandi ubwo namagambo bababwira kwerako namwe mutamushaka bigahumira kumurare mu kayo oya iyo umutima wakunze niyo bakubwira ngo rwari gicuri muraza gukora ubukwe mu gisharagati yikubite hasi ntago wabyemera wavuga uti nta kibazo nta erega nta nubwo ari igicuri abandi bakabona ko ari igicuri wowe ukavuga ngo reka da ngo ntago ari igicuri ahubwo ngo nukubera ngo yagize ama stress menshi sibyo kubera ko umukunda umva inama tuguha erega niba ari nibyo ese papa wawe warakwanga reka manze nkubaze papa warakanga ntago nyanga ndakwanga so wanya arakwanga none se kubera icyo utakumva inama ukavuga uti ariko uyu muryango ndabona ko bigenze gutya eh wagiye se mama basi mwakihanganye mukagerageza mukareka nkagerageza amahirwe y'ibiki y'ibiki ugashakana mukareka azababera umuntu mubi oya ornero umuryango wacu nta wundi wageramo uretse wumve ibintu nibishakwa tuzabishaka reka unyumve neza kandi sinzagisubiremo mu muryango wacu nta wundi muntu ushobora kwinjiramo papa wawe akwari amaze imyaka ingahe hagiye si imyaka 5 eh nenda subu ngubu muranze burundu mugiye gukingira ahantu nashaka umuntu nashaka umuntu w'ikirara nkuriya ngiye mu mutungu nago ari ikirara kandi ni umugi ruhande bizagenda biza Warokoke kira mugaruka Ewa nokuri nta kibazo nacyo nababye nacyo je ndiyize Darira every day darira agahinda ni kenshi sinzi uwo nagatura igihango cy'urukundo nawugitatira ngo arokoke kiramugaruka nababyeyi